Yesu ashimwe. Abari mu rusengero ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Hanyuma nawe uzakurikira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV. Nange ndabasuhuje mwese hamwe ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Amen. Kandi mwakire imigisha y'Imana. Amen. Tugiye kugana ku ijambo ry'Imana. Mukandi soma ndabise mfashijwe cyane. Ndibwira ko nawe ugiye gufashwa rwose. Reka ndetse tudatinze nsaba umukozi w'Imana atambuke. Azwe asome ijambo ry'Imana tugiye kuvugaho mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turayisoma mu Baheburayo igice cya cumi umurongo wa gatanu n'uwa gatandatu. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Nicyo cyatumye ubwo Yesu yazaga mu isi avuga ati, ibitambo n'amaturo ntiwabishatse, ahubwo wanyiteguriye umubiri. Ntiwishimiye ibitambo byokeje cyangwa ibitambo by'ibyaha. Twakira ijambo ry'Imana. Amen, amen. Imana iguhe umugisha, usomye neza cyane. Amen. Nk'uko mubyumvise, ijambo ibitambo bijemo inshuro eshatu. Ibitambo n'amaturo ntiwabishatse, hanyuma handi ngo ntiwishimiye ibitambo byokeje cyangwa ibitambo by'ibyaha. Ibitambo ni ijambo tuzi, ariko urisobanuye mu buryo Bibiliya ibishaka kubyumvikanisha, ni ikintu umuntu aba akoze gisimbura ikindi kugira ngo ikibazo gikemuke. Ibitambo by'ibyaha urumva ni ibitambo byaga bitanzwe kugira ngo ibyaha bita agaciro. Ibitambo kwitangira undi, ibitambo ni ijambo mbese ryumvikanisha ko haba hari ikintu kimizwe n'ikindi. Niko nabivuga, kimizwe n'ikindi kubera impamvu. Yesu nawe yabaye igitambo cyacu, biba ngombwa nyine ko apfa, hanyuma apfuye twebwe tubona ubugingo. Amen. Uretse ko yazutse. Yesu ashimwe. Ibitambo kandi mu buryo bw'Imana ni ijambo ryerekana ko haba habendetse amaraso cyangwa se haba hapfuye umuntu cyangwa se hapfuye ikintu. Bigitangira hapfaga amatungo cyangwa se hicwaga amatungo, kuko ntabwo yicaga, cyangwa se inyamaswa, ariko hagamijwe ko amaraso ameneka. Kandi amaraso yameneka icyo kintu cyangwa umuntu akaba apfuye. Mu yandi magambo, ntabwo igitambo kiboneka hadapfuye ikintu cyangwa hadapfuye umuntu. Impamvu ni iyihe? Ni uko amaraso aba amenetse. Kandi amaraso iyo dusomye mu ijambo ry'Imana mu Gutegeka kwa kabiri n'ahandi hatandukanye, amaraso bisobanura ubugingo bw'ikintu. Iyo amaraso y'itungo yamenekaga habaga hapfuye, habaga hajemo urupfu, habaga hapfuye itungo. Amaraso ya Yesu amenetse, Yesu yarapfuye nyine ubwo. Iyo amaraso amenetse ubugingo buba bupfuye, haba hapfuye umuntu, haba hapfuye ikintu. Iyo yamenetse amaraso, haba hajemo urupfu, haba habaye ikintu gikomeye. Kuko hajemo urupfu, kubaho kwa mbere kuba kuvuyeho, kuko ikintu umuntu cyangwa se ikintu biba bipfuye. Igitambo rero ni ukuvuga ngo ni ikintu gikomeye mu maso y'Imana. Bibiliya iyo usomye neza, usanga ko amaraso ya mbere yamenetse saya biri, ahubwo amaraso ya mbere yamenetse ni amaraso y'inyamaswa.
kuko Imana yayazaga igasanga Adamu na Eva bakoze icyaha yasanze bagiye kuyihisha bagiye kwihisha Imana kuko ngo bisanze bambaye ubusa noneho bajya kwihisha ikintu cya mbere kihutiwe Imana yakoze byihuse Imana yishe inyamaswa kugira ngo abone ku ruhu rw'iyo nyamaswa Imana nabona yambike Adamu na Eva ngo bambaye uruhu rw'inyamaswa yishwe n'Imana kugira ngo urwo ruhu nyine rw'umwambaro wabo kuko babonaga bambaye ubusa ariko iyo nyamaswa yari yishwe cyangwa se amaraso yari yamenetse hari hapfuye inyamaswa urupfu rwa mbere rwabaye urupfu rw'inyamaswa yishwe n'Imana kugira ngo Imana ibone uruhu ivanamo imyambaro yo kwambika Adamu na Eva bari bisanze bambaye ubusa kubera icyaha baguyemo iyo ubiganishije mu buryo bw'umwuka usanga yuko Adamu na Eva buriya Imana yabakoreye igitambo baguye mu cyaha Imana vuba vuba ibakorere igitambo kugira ngo umujinya wayo ugabanuke ariko ntiwavuyeho nyine ariko iyo tugiye kubona mu bitambo bindi byakurikiyeho hatanzwe ibitambo byinshi amanywa yose wasanga barimo kwica inyamaswa n'amatungo umuntu ukoze icyaha wese akirukanira ku mutabe ati nyamuneka nange ntabaranakoze icyaha umutabe akica iyo nyamaswa cyangwa iryo tungo amaraso akameneka nyine ubwo itungo rigapfa hakabonetse iki igitambo tuvuga ku gitambo tuvuga ku ijambo igitambo cyangwa se ibitambo ibitambo bibaho urebye mu itegero rya kera mu isezerano rya kera uhera no mu itegero aho ngaho uvuze mu kuva abalewi kubara utegeka kwa kabiri aho hose urugendo ubona nk'amaraso ameneka buri munsi amaraso amenwa buri kanya abatambyi bica amatungo abatambyi bica inyamaswa bari gutabara abantu baguye mu byaha kugira ngo amaraso ameneke itungo ribe ripfuye bityo itungo ripfa nyine haba rikize nyiraryo bagomba gupfa nawe kuko yakoze icyaha noneho aho gupfa k'umuntu agapfa inyamaswa n'itungo umuntu yirukankanye ati nyamuneka nanjye mwicira itungo ndebe ko nasimbuka umujinya w'Imana habaye ibitambo inyamaswa zarapfuye amatungo yarishwe cyane amatungo arishwe inyamaswa zirishwa mbese biba ikintu kibaye umuco ariko ibi byose Imana ikavuga ngo koko habonetse igitambo ubona si mwishe sanjye mutwaye kindi ariko umujinya ntuveho neza kuko icyaha cyazanaga umujinya w'Imana ku buryo umujinya kugira ngo uzaveho byari bigoye kugira ngo uveho kubera itungo ryishwe amaraso y'amatungo yazaga gusa ngo kwari gutwikira cyangwa se ibyo bitambo byatwikiraga umujinya w'Imana cyangwa se byatumaga umuntu adahemwa uko byakabaye ariko umujinya w'Imana ntabwo waba uvuyeho burundu aha niho dusomye uyu munsi igitabo cy'abaheburayo ni igitabo abateolojiye benshi bavuga ko dukwiye kuvuga ko tutazi uwacyanditse ariko abandi nanone abateolojiye bandi nabo bakavuga ko dukwiye kuvuga ko ari Pawulo wacyanditse kuko content cyangwa se ibikubiye muri iki gitabo amagambo ukuntu atondetse n'ukuntu byanditse abateolojiye bamwe bavuga ko ari Pawulo wacyanditse byanze bikunze nubwo atigaragaje mu magambo rero yahawe dusomeye uyu munsi ahangaha badusomeye umurongo wa gatanu n'uwa gatandatu igice cya cumi haravuga ngo nicyo cyatumye ubwo Yesu yazaga mu isi avuga ati ibitambo n'amaturo ntiwabishatse
ahubwo wanyiteguriye umubiri. Ntiwishimiye ibitambo byokeje cyangwa ibitambo by'ibyaha. Ibitambo byabayeho ariko ngo ntabwo Uwiteka cyangwa se Imana Data yabyishimiye. Yumvaga bidahagije. Bakica itungo Imana Data ikavuga ati okay, igitambo ngo kirabonetse ariko it's not enough, ntabwo bihagije. Ntabwo umujinya uvuyeho rwose. Ntugire uko umuntu yagushereje. Bibaho. Ariko hari gahunda ikomeye ariyo tugiye kuvugaho uyu munsi. Amaraso rero bisobanura ubugingo. Mu gutegeka kwa kabiri, Imana ivuga yuko amaraso badakwiye no kuyarya. Kuko amaraso bisobanuye ubugingo bw'itungo cyangwa se bisobanuye ubugingo bw'umuntu. Bityo rero kurya amaraso byari bibujijwe kuko Imana yabonaga ko kurya amaraso ari ukuyivogera cyane kuko niyo itanga ubugingo. None Imana ikavuga ati mwitonde murye inyama uko mushaka ariko nimugere ku maraso attention. Kuko amaraso ni ubugingo, ntimurye amaraso. Iyo amaraso amenetse ubugingo buba butakaye. Iyo amaraso avushijwe itungo rikishwa amaraso akameneka nyine, ubugingo bw'iryo tungo buba buvuyeho. Iyo amaraso amenetse umuntu apfuye, uburyo ubugingo bw'umuntu buba bugiye, icyo bita vie, life. Amaraso bisobanuye ubugingo bw'ikintu cyangwa se bw'umuntu. Bityo rero Imana ikavuga ngo ntimuzarye amaraso, kuko amaraso ni ubugingo. Kandi icyo kintu cyangwa se uwo muntu afite umuremyi, umuremyi wabyo. Hari umuremyi w'itungo, ari nawe umuremyi nyine w'umuntu. Bityo rero ntimuvogere ngo umurye amaraso kuko ibyo ngibyo ni ukuvogera cyane umuremyi wabyo. Ubwo rero nuvuga ngo amaraso bisobanuye ubuzima, bisobanuye ubugingo, bisobanuye vie, life y'ikintu cyangwa y'umuntu. Ubwo rero nuvuga ngo ibitambo byagiye bitangwa, biratangwa ariko Imana igahumiriza, ikihangana, bagakomeza gutanga ibindi, amaraso akameneka, abatambyi bahoraga bari mu bintu byo kumena amaraso y'amatungo kugira ngo batange ibitambo. Nawe mwimagine ukuntu aho hantu habaga hameze, aho bica amatungo nyine y'ibitambo buri kenshi, buri munsi, byari amaraso gusa, amaraso, buri munsi. Byari ibintu birimo akazi kenshi kandi binagoye. Byari ibintu bigize kandi bidafite igisubizo cyuzuye. Uyu munsi rero mbazaniye inkuru nziza. Ibitambo by'amatungo Uwiteka yavuze ko ngo ntibimushimishije, ntibyamushimishije, ntibyari byuzuye, ntibyari bihagije. Noneho Uwiteka ashima ko ahubwo Yesu we aza akaba igitambo kimwe rukumbi kivanaho ibyaha, kandi ibyaha byavaho bikaba bivuyeho burundu ku muntu umwemeye. Ubwo rero aho gukomeza kwica amatungo, niyo mpamvu ubona muri iki gihe nta matungo twica, nta bitambo dukeneye, ntabwo dukeneye kumuzana ihene mu nsengero n'intama, ntabwo dukeneye kumuzana ibimasa mu nsengero, oya, ibyo byose Yesu yarabyaniye yabivanyeho. Yesu yabivanyeho avuze ati jyewe ndaje nijye wishimiwe nk'igitambo, nijye wishimiwe, nta matungo, mwerekeraho kwica amatungo, mwerekeraho mwabatambye mu nijye mutambyi ndaje kandi nange igitambo ndaje nje gukemura ikibazo cy'isi. Amen. Yesu yajaje. Amen. Azari igitambo. Uwiteka ari kuvuga ngo, Yesu ari kuvuga ngo ibitambo ntiwabyishimiye, ahubwo washimye ko njyewe ubwanjye ntabwo umubiri wanjye. Yego. Ntabwo wishimiye ibitambo, aho byatangiwe ni byinshi. Ariko nawe burya abantu nsomera ijambo navuze ngo burya abantu bazi ubwenge. Kuko hari abantu badasenga Imana yo mu ijuru ariyo yacu dusenga, kuko ni imwe nyine, Imana ni imwe ubundi. Abantu badasenga Imana yo mu ijuru bafite amadini bashinze, ariko nabo bakagira ibintu by'ibitambo nabo batamba. Nasoma mu gitabo Gutera kwa Kabiri, nabisoma Abanyakanani
imbere ngira ko uko abisirayeli bajya i Kanani mu gihugu cyabo cy'isezerano ko ni cyabo cy'isezerano abisirayeli ubwo nibuvuga abanyakanani ngo bajyaga batanga ibitambo ndetse noneho bagira ngo haba batambe ibitambo by'abana babo umuntu agatanga umwana we nk'igitambo akapfa nyine ariko ha ikigirwamana ba bashyize aho ngaho kitari imana ikenshi ako batangariza nta muntu wari wemerewe gutanga igitambo cy'umwana ari na mpamvu abantu bamwe bibaza ku ijambo buriya batanze umwana we Yefuta bamwe babyozaho byinshi kuko ntabwo imana yemeraga ko umuntu atanga igitambo cy'umwana ntabwo byabaga byemewe ubwo rero abanyakanani nshaka kuvuga abanyakanani bageze aho batanga ibitambo by'abana babo bahizo mana zabo zitari imana nyine ariko urumva ntibyari byemewe ntabwo basaga imana yo mu ijuru ikindi ntabwo bari bemerewe gutanga ibitambo by'abana bari mu makosa akomeye cyane biri mu byatumye imana igira umujinya avuga ati iki gihugu reka ntibake n'ubundi ngiha ubwoko bwanjye ubwo ibitambo byageze aho bigira iherezo bihagarikwa n'amaraso ya Yesu yavuye ayo maraso ya Yesu yahagaritse gahunda y'ibitambo byose ubu nta bitambo dukeneye nta matungo dukeneye mu nsengero ngo tambweho ibitambo nta bimasa nta ntama nta sekurume ntabyo dushaka nta bikenewe amaraso ya Yesu yavanyeho ibyaha ku bantu bose bamwizeye umwami n'umukiza Yesu yakemuye ikibazo Yesu yabaye igitambo kimwe rukumbi kivanaho ibyaha by'abari mu isi bose Yesu yakoze umurimo ukomeye iyo dutekereje Yesu namureba ako kazi kari gahari k'abatambyi mutekereze iyo myenda babaga bambaye buri aho amasabune yose kumesa iyo myenda amaraso ameneka buri munsi bamena akica itungo akabona undi muntu uje ati nanjye nyaboneka ntaba nanjye nzanye igitambo bakicira indi tungo amaraso ari kumeneka aho ngaho byari ibibazo bikomeye ariko Yesu yaraje ibyo byose byarahagaze ubwo navugaga ku bantu hari amadini atemera Kristo hari amadini atemera mu by'ukuri Imana nyamana yacu tuzi naho bamenye ibanga yuko umuntu ashaka gutanga igitambo kikemerwa n'izo bita imana zabo naho bagerageza gukora ibintu nk'ibyo ngibyo kuko bazi yuko iyo amaraso amenetse ubugingo w'ikintu buba butakaye bwatakaye bugakiza ubugingo bw'ugitanze igitambo naho iryo banga baryumvise nabi barikoresha gutyo kuko amadini amwe n'amwe yitabaza ibintu nk'ibyo ngibyo ariko igitambo ni kimwe gusa cyemewe kivanaho ibyaha ni igitambo cya Yesu Yesu wenyine niwe ufite ubushobozi Yesu wenyine amaraso ye niyo afite ubushobozi bwo guhanagura ibyaha amaraso ya Yesu ni buranko ihanagura wa muntu uhanagura ibintu wanditse bigasiba ubwo ku musaraba ngo yagize gute rwaturegaga ngo yari ubanje ku musaraba kandi ngo kuri uwo musaraba ngo yivuga hejuru y'abanzi b'imana bose ko abatsinze kuko yahanaguye ibyaha by'abantu bose bazamwemera Yesu yahanaguye ibyaha uyu munsi rero mbaza n'ijambo bivuga ngo twishimire ariko cyane cyane dushime uwemeye kuba igitambo agapfa mu mwanya wacu ntabwo Imana yemeye ko Yesu apfa nawe yakwica kandi warabonye inshungu mu buryo bw'ubucamanza bw'amategeko Imana ntishobora guhana inshuro ebyiri umuntu ahubwo Imana yahaniye umuntu muri Yesu cyangwa Imana yahaniye Yesu mu mwanya w'umuntu uzamwemera bityo rero ntabwo Imana ishobora guhana Yesu ngo ihane n'umuntu wamwemeye bityo rero Yesu yavanyeho igihano ku bantu bose bazamwemera mu yandi magambo urupfu rwa Yesu rwahanaguye ibyaha by'abazamwemera bose hari kuriga tuba twumva abantu bamwe bagira ikintu cyo kudasobanukirwa ahari ijambo ry'Imana bibwira ko hari ibintu bakora kugira ngo bajye mu ijuru umurimo wakozwe
wakozwe na Yesu twebwe ni ukwemera gusa twebwe ni ukwemera uwo murimo Yesu yakoze twebwe tubeshejweho no kwizera Yesu wakoze umurimo ku musaraba akemera kubambwa akaba igitambo cyacu noneho twebwe inyungu zose ziva mu maraso ya Yesu zibi zacu iyo tumwemeye umwami n'umukiza tubona agakiza turacungurwa tuba abana b'Imana turakizwa iyo tumaze ko dukijijwe ntabwo dukizwa kubera ko ari imbaraga zacu zabikoze ahubwo imbaraga za Yesu n'agaciro k'amaraso ya Yesu nibyo biha nibyo biba agakiza kacu twebwe ngo wirataye Yesu ndashaka kunaniza abantu bose basa nk'abishyira hejuru bakumva ko agakiza bagafite kubera ko ari icyo bakoze kubera ko bafite ukuntu bahagaze neza bakora imirimo myinshi myiza bakiranuka kurusha abandi oya turacungira ku maraso ya Yesu kuko ayo maraso niyo yonyine aduhesha agakiza k'Imana agakiza k'Imana ntabwo kava muri twebwe ahubwo kava muri Yesu isoko y'agakiza ntabwo iri muri twebwe ahubwo iri muri Yesu ahubwo tuyivanayo tujya muri Yesu tukayifata iyo tumwemeye Yesu atwemerera kwinjira muri we tugafata inyungu zose z'agakiza k'Imana zikaba izacu ariko ntabwo ibanga riva muri twebwe ahubwo ibanga riva muri Yesu ngo umuntu wese uzirata azirate Yesu ntazagira abantu hariho abantu ndashaka kunaniza abantu bose bishyira hejuru bavuga hari ko bakirijwe no kurusha abandi nta muntu ukizwa agakiza ni kamwe nta gakiza nta dukiza twinshi tubaho agakiza dufite twese abakijijwe ni kamwe tubonera muri Yesu nta gakiza gatoya nta gakiza kanini ntabwo dufite udukiza turutana umuntu avuga ngo ugiye ufite agakiza karuta kuriya ugenda akijije kurusha uriya kwenda dukizwa twese dukizwa n'agakiza kamwe kabonekera muri Yesu Yesu niwe wabwiye abantu acumaga n'abavuga ati hari abantu bahinze bagiye gukora akazi bamwe batangira mu gitondo bahinga bagera saa kumi n'imwe abandi bazanye hafi ya saa kumi n'imwe amasaha yo gutaha agiye kugera nabo ngo barahinga bakora umurimo noneho uwuhemba ngo agiye guhemba bose abahemba kimwe noneho abakoze kuva mu gitondo bavuga ati ntibishoboka twebwe twakoze guhera mu gitondo tugeza saa kumi n'imwe duhinga dukora akazi kavunanye none abangaba baje mu masaha kumi nabo barakoze kuko gatoya none uduhaye umushahara umwe bati ntabwo ari byo barasakuza none umukoresha aravuga ati ese igihembo cyanyu abatangiye mu gitondo icyo mbahaye si igihembo nabasezeranije ngo ngomba kubona bati nicyo none se abangaba igihembo mbahaye si igihembo kingana n'icyanyu namwe mubonye bati ni kimwe rwose none se ikibazo mufite ni ikihe mwebwe muhembwe akazi mwakoze mwagahembewe ntawe nariye amafaranga ye none abantu aho baje nyuma nabo mbahaye amafaranga nk'ayanyu kuko ni uburenganzira bwanjye bwo kubahemba mwese nkabahemba kimwe kandi cyangwa nuko ntawe ndiye amafaranga ye nuko nyine bahere mu gitondo basa nk'abajujura ariko umukoresha nta kosa yakoze kuko yahembye neza abahereye mu gitondo hanyuma abaje nyuma nabo barahembwa bagira ubuntu bahembwa nabo kimwe n'abakoze kuva mu gitondo nta kosa umukoresha yakoze cyangwa nuko buri wese yahembwe amafaranga agomba guhembwa ubwo bikaba bishaka kuvuga ko agakiza ni kamwe ntaho ufite agakiza karuta kundi ahubwo rero icyo mwavuga muti amakamba yashobora kurutana kuko ufite imirimo myiza myinshi ufite imirimo myinshi myiza azabona amakamba aruta ufite imirimo mikeye ariko agakiza ni kamwe ubwo uwirata wese agiye yirata kristo uwirata wese agiye yirata Yesu kuko muri twebwe nta banga ryo gukizwa dufitemo ibanga ryo gukizwa turivana muri Yesu Yesu niwe yonyine niwe soko y'agakiza Yesu niwe ufite agakiza Yesu niwe wakemuye ikibazo Yesu niwe agakiza kacu
Yesu niwe mukiza wacu, Yesu niwe banga ryacu, Yesu niwe tuvamo imigisha yose y'agakiza, Yesu niwe byose kuri twebwe, twebwe tucungira kuri Yesu gusa. Ducungira kuri Yesu gusa, uwiratabaza yirate Yesu. Nta muntu ushinzwe kurushundi, aho wenda imigisha, amakamba bishobora kuboneka bibutana, ariko agakiza ni kamwe. Kuko abahereye mu gitondo bahembwe kimwe n'abatangiye saa kumi, bose bahembwa kimwe, agakiza ni kamwe ku bantu bose bemeye Yesu. Abakijijwe kera n'abakijijwe vuba, ugiye gukizwa muri iri jambo n'uwakijijwe mu myaka icumi ishize, bose agakiza kabo ni kamwe, kuko kabonekera muri Yesu, mu maraso ya Yesu. Amaraso ya Yesu ntabwo ari imvange, ni amaraso amwe. Ayo maraso ya Yesu ni agakiza kamwe nyine kava muri ayo maraso, agaciro ni kamwe, karemereye cyane kuko amaraso ya Yesu, buri wese wemereye Yesu afite ako gaciro k'amaraso ya Yesu gahenze cyane, kandi agafata kimwe n'undi wagafashe mu gihe cyashize. Kuko amaraso ya Yesu ni amwe. Amaraso ya Yesu ntabwo harimo kategori, no, amaraso ya Yesu nta kategori zibamo. Amaraso ya Yesu ni amwe, nayo igiciro cyinshi. Iyo uyafashe, iyo uyemeye, iyo umwizeye, ugacira agakiza k'Imana, kandi buri wese agafata mu buryo bungana n'undi, kuko amaraso ya Yesu ni amwe. Yesu ni igitambo cyacu. Mukomereze amashyi mwese. Imana dushimira umwami wacu Yesu agakiza kacu. Yesu niwe gakiza kacu. Iri jambo nisoma ngomba kurivuga ngo ibitambo n'amaturo ntiwabishatse, ahubwo wanyiteguriye umubiri. Yesu ari guhamya neza yuko ibitambo ntabwo Uwiteka yabyishimiye nubwo yabyihanganiraga, ariko bigeze kuri Yesu ibintu byarahindutse. Kuko ngo muri Yesu, ngo Yesu ari ku musaraba, Data wa twese ngo yari imbere muri Yesu, ngo arimo kwiyunga n'abantu. Ubwo Yesu yarimo kumirana amaraso, bamumanitse ku musaraba, ibintu byakomeye, abantu bamushungereye, ariko babazwa bikomeye, Data wa twese ngo yari muri Yesu imbere ari kwiyunga n'abantu, ari kwiyunga n'isi, kugira ngo abazamwemera bose bazabona agakiza k'Imana. Yesu rero yarabambwe, amaboko ye kwakundi ameze gutya ku musaraba, kugira ngo yerekezeho amahanga yose. Buriya amaboko ya Yesu yakubwira ngo nawe ngwino, nawe ngwino. Amaboko ya Yesu ari guhamagara umuntu wese, nawe ngwino. Nta muntu uhezwa ku gakiza k'Imana, iyo ubishatse uraza ukakabona, kandi ukakabona ku buntu bwo kwizera umwami Yesu. Nta kindi, ukemera ko Yesu ari umwami n'umukiza, nta kindi, ukarinda ibyaha byawe byose ugakizwa. Mwami Yesu, tugushimiye ijambo ryawe. Wabaye igitambo kimwe rukumbi kivanaho ibyaha by'abari mu isi bose. Ibitambo byagerageje ariko ntibyakunze, kuko umujinya w'Imana wakomeje kubaho, ariko Yesu wemeye kujya ku musaraba, umujinya w'Imana wahise uvaho ku bantu bose bazakwemera nk'umwami n'umukiza. Abakwemera twese twarababariwe ibyaha, kuko ibyaha iyo bihuye n'amaraso yawe bita agaciro. Mwami Yesu, tugushimira umurimo wakoze, kwa igitambo cyacu, tugukomeye amashyi n'impundu.